Hello, amakuru yanyu ngaho mwakomeye. Niriwe mute mumeze neza nizere ko mwasengeye ingo zanyu uyu munsi. Ya umunsi n'umunsi wo kuwa mbere ho dusengera ingo zacu, nizere ko namwe mwasengeye ingo zanyu. Ya twasenze kandi nizera ko Imana yatwumvishe, nawe nizere ko Imana yakumvishe. Ariko mfite aka message ngiye guteka, ariko mbere yuko njya guteka ndavuze teka mbanze ngahereze kano ka message. Hari umuntu yambwiye ngo yambajije ese Chantal ngo ni gute wamenya ko umuntu agukunda, ngo tuvuge wenda umugabo wawe cyangwa umugore wawe, ni gute wamenya ko agukunda, ese ni gute wamenya ko hari urukundo hagati yanyu, kuko ukunda kutubwira ngo tujye dusengera urukundo hagati yacu. Umva babwira ikintu, ni ikintu cyoroshye cyane kumenya yuko umuntu agukunda, kumenya yuko umugabo wagukunda, kumenya yuko umugore wagukunda, ni ibintu byoroshye cyane. Umuntu tuvuge wenda umugabo wawe, par example ngikubahereza urugero rworoshye cyane, ako kantu kakunda kutubaho njyewe n'umugabo wanjye, ariko hagati aho ngo tugahita tumenya ko nyine hagati yacu hari urukundo, ugasanga warakaranyijwe n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe, ariko hagira gutya nk'umugore agatajya mu gikoni, mwarakaranyijwe umwe yicaye iruhande rwe n'undi yicaye urundi ruhande rwe, yatumbye angana gutya, noneho ugahita ugira agatajya mu gikoni agateka, umugore yarangiza agahereza karibu umugabo ku meza kandi barakaranyijwe, aramugaburiye amubajije ati shero urashaka iki, bagira gute, bitwa tuntu tujya dukunda kutubaho njye n'umugabo wanjye, rero byaratunaniye kurakaranywa utumara umwanya twarakaranyijwe igihe cyose nyine buri umwe umwahita yitaho undi, so ugasanga noneho ahise akwitaho cyangwa umugabo wawe, ugasanga arasohotse hanze yarangiza akaguhamagara ngo sheri ngo nkuzanire iki, ngo harye shanga ukunda ko duteka iki rino joro, urashaka ko nyura hari ku isoko ngo hari ahantu nari nyuze hari utuntu kanaka ntukuzanire, kandi mwarakaranyijwe. So ibyerekana rero ko mufitanye urukundo, kubera ko nubwo mwarakaranyijwe murabizi yuko hagati yanyu hari amakosa yahabaye, mwarakaye mwese ariko muracyakundana, ariko babandi urakaranywe nawe akajya mu gitanda akaryama akareba hirya n'undi akareba hirya ntagire n'umuvugisha undi, icyo gihe nta rukundo ruba ruhari, kuko ahantu hari urukundo hariho hose hahora hari hahora hatanga umunezero, igihe icyo ari cyo cyose urukundo rutanga umunezero nubwo byagenda gute.